Nzove umubare w'abafana baje hano wawubonye indirimbo bari kubaririmbira imyitozo yawe ya mbere yagenze gute uriyumva gute? Ndashimira cyane kwanza abafana baje kudusapotinga abakinyi ba Rayon Sport kuri uno mwaka musha ni byiza badufashije cyane kuza kuduha motivation ko natwe turashaka kuri uno mwaka tuwe na ekipe nzuri, tuko na ekipe nzuri abidi tufanye kitu kizuri kwa mwaka. Imyitozo ya mbere muri ekipe ya Rayon Sport muri tegura gutangira umwaka w'imikino 2024-2025 imyitozo yagenze gute kwanza? Murakoze, ni imyitozo yagenze neza kuko urumva ni imyitozo ya mbere maze mu ikipe ya Rayon Sport. Nishimiye kubona agarutse muri ekipe, ngongera kubona abafana bangana gutya mu gihe mu myitozo, urumva ni imyitozo yagenze neza nta kibazo. Wisanze uri kumwe n'abakinnyi bashya muri ekipe ya Rayon Sport abandi mutangira umwaka w'imikino, urebye nyuma y'imyitozo ya mbere abakinnyi bose rusange abakinnyi twatangira imyitozo turi bashyashya n'abasanzwe, ekipe imeze neza, ibintu bitangira buriya bitaragenda neza cyane, ariko mu myitozo nta kibazo, nabonye umwuka ari mwiza ko twatangiye mu minsi imbere zagenda binda neza kurushaho. Navuga yuko wenda uvuye mu ikipe ya Kiyovu Sport mu ikipe ya Rayon Sport bisa nkaho wenda muri ano mezi ya nyuma bitagenze neza, haba no mu ikipe y'igihugu haba no mu ikipe ya Kiyovu Sport. Uje mu ikipe ngo bakoremo ibintu bitandukanye, Sefu agiye kubaho utandukanye gute n'uwari usanzwe muri iki cyangwa se akomeza y'ibintu mu kigo? Urumva nakina mu ikipe ya Kiyovu Sport hajemo ibibazo byinshi, bituma ndangiza no mu ikipe y'igihugu nk'uko wari ubivuze, match yararangiye ntabwo nakinnye, ariko naje mu ikipe nziza, ikipe izamfasha kujya mu ikipe y'igihugu, ikipe nje gufasha gutwara ibikombe nk'uko byari bisanzwe. Ndizera ko nesheje abafana ba Rayon Sport n'abanyarwanda muri rusange ko ngiye gushyiramo imbaraga zanjye zose kugira ngo mfashe ikipe ya Rayon Sport kugira ngo igera nanjye mfashe muri rusange kuza mu rwego rwanjye. Paple, murangije imyitozo yanyu ya mbere hano mu Nzove, umubare w'abafana baje hano wawubonye indirimbo bari kubaririmbira imyitozo yawe ya mbere yagenze gute uriyumva gute? Ndashimira cyane kwanza abafana baje kudusapotinga abakinyi ba Rayon Sport kuri uno mwaka musha ni byiza badufashije cyane kuza kuduha motivation ko natwe turashaka kuri uno mwaka tuwe na ekipe nzuri, tuko na ekipe nzuri abidi tufanye kitu kizuri kwa mwaka. Iyo usanze muri ekipe nshyashya nyuma yo gukora imyitozo ya mbere, nyuma yo kubona abagenzi bawe mugiye gufatanya kuko intumbero mwese dufatanyije kuri uno mwaka je ndazi ko abafana abarongozi ba ekipe icyo bashakaga kuri ekipe, kandi Rayon Sport ni ekipe nini cyane hano mu Rwanda no muri Afrika ko barayizi hose, hano hose muri Afrika barayizi Rayon Sport ni ekipe nziza cyane ikomeye cyane. Je ndavuga ko ikintu cyiza kuri twebwe abakinyi tuzagerageza ekipe yacu tutafute kupe, tunasanda objectif ya ekipe kubwa. Rayon Sport ni timu kubwa, inataka kupe kwa mwaka, na nikiangalia wachezaji tuko vizuri na entraînement kwanza ilipita vizuri, so wazi kutusupport tu wafanana wa viongozi waje kwa wingi, timu itakuwa vizuri mwaka. Muri ekipe y'Amagaju usanze muri ekipe ya Rayon Sport, ku ruhande rwawe ni ibikibona directeur y'Ubutabera? Kuri jewe ni umunezero ukomeye cyane kuko Rayon Sport nagari ekipe noya kujya kwa Magaju. Rayon Sport ni ekipe ikomeye cyane kandi ni ekipe nziza. Je ndashimira cyane kuba muri Rayon Sport kwanza, cyo ni cyambere. Hanyuma Paple, iyi shampiyona urayibonye imazemo umwaka, Rekirito mbona zikurikira abakinnyi b'abarundi bagenzi bawe, bamwe bari muri polisi abandi bari ahandi na za Perungu uko zirekrita. Rayon Sport nayo uko irimo irekrita, wumva ari ikipe izahangana ku isoko ukurikije n'uko iyi shampiyona yizi izahangana ku gikombe? Yego APR, polisi, Rayon Sport ni ekipe zikomeye cyane hano mu Rwanda. Izo ekipe zote eshatu ndavuga ko imwachi ya Rayon Sport na APR cyangwa polisi ni derby, dutekerezwa kuronga victoire na bindi. Umutoza, inshingano nshya mu ikipe usanzwemo ni bikugoye cyangwa waje wisanga n'ubundi? Mu cyukuri ntago nava ko bingoye, kuko menyereye gukora kuri pressure, nabaye muri Rayon Sport kuri pressure, nyine ndi umukinyi,
rero mva ko gukora kuri pressure ya Rayon Sport ni ibintu byiza cyane kuri njyewe ni amahirwe ngize nanone yo kongera kuyikora Rayon Sport nuvuga ndishimye kuba ndi hano. wabimenye ute ko wahawe umutoza waragiye usaba akazi Rayon Sport yaraguhamagaye tubwire muri rusange? Mu by'ukuri buriya mbere y'uko umuntu aguha akazi arabanza akamenya ubushobozi ufite. Ndakeka babanje bamenya ubushobozi mfite ko maze iminsi niga nigira ubutoza bw'abazamu. Mfite certificate zibizi bingaragaza ko ndi umukoca w'abazamu ziri ku rwego rwa UEFA ndayifite. Numva yuko ayo makuru barayashatse rero babona yuko mbere kuza muri Rayon Sport nk'umuntu wahakoreye ibihe byiza nk'umuntu twabanye neza numva ko ari itangaza kirimo kuba ndi muri Rayon Sport kandi ndabyishimiye. Abazamu barimo hari Ndiaye bongereye, hari Pasi waje n'uyu mwana barahagije niba uzakoresha, ese hari akaboko kawe karimo kugira ngo Rayon Sport ibe aribo ifite? Urumva njyewe ndi umutoza ariko ntago nabura gutunga akaboko wenda ku mukinnyi mwiza kuri departement yanjye. Nabazamu bose beza, ndakeka ari Pasia, ari Kadi, ari Yves, nabazamu beza ndinyeka yuko tubagumanye byaba byiza cyangwa twongeyemo nabo byaba byiza. Okay, murakoze.